Nari nyifite, nkakomeza nyikoresha ndirimba mu nzu y'Imana. Nza kuva muri ADEPR ndangije sixième primaire, mu wa mbere secondaire mpita njya muri Zion Temple muri AZAP, nkora umurimo w'Imana. Naririmbaga, nahoraga indirimbo, twigaga music, kuko muri korali bakora music n'indirimbo zahanga bitandukanye nuko aba ari gospel. Ansindira he, nuko arahamagara, hari harimo indirimbo. Austin anyitabira mu gikari. Y'amahirwe umuntu aba agomba kugeraho, ubundi ntabwo bajya babikora, ntabwo bajya bitaba. Iyo indirimbo irimo, urarindira akaza, iyo ufatishije bakakwitaba nibwo muvugana. Iyo harimo indirimbo ntabwo bishoboka nyine, iracika bikarangira. Njye rero koko ari igihe cyanjye cyari cyageze, yaranyitabye mu gikari, ahubwo aranikodinga, ndambwira: "Nitwa Marina." Nubwo nitwa Marina, gutya na gutya narahamagaye. Ndambwira ati nyine, ndambwira ndashaka kuririmba. Okay, ndirimba. Ndirimba indirimbo yitwaga "Urwo Ngukunda" ya Yitwa Ingabire Deborah cyangwa nka Marina mu muziki nyarwanda. Akomoka mu karere ka Rwamagana, akaba ari umwe mu bahanzikazi bakomeye b'igitsina gore mu Rwanda, bafite izina ryiza n'ubuhanga ku rubyiniro. Uyu munsi tugiye kuganira ku mateka ye. Njye muri Cedric N'inshuti. Niba utarakanda subscribe, ubikore kugira ngo tubone byacu uko bugenda uko bwije. Baha ikaze. Marina yavukiye i Rwamagana, aho yize amashuri abanza n'ayisumbuye. Yavukiye mu muryango usanzwe, aho yakunze kugaragaza impano yo kuririmba akiri muto, ariko ntabone uburyo bwo kuyigaragaza mu buryo bw'umwuga. Mbere y'uko aba icyamamare, ntabwo yari afite amikoro ahambaye cyangwa abantu bamufasha kumenyekanisha impano ye, akaba yarageragezaga gushakisha amahirwe nk'abandi bakobwa bose bafite inzozi. Amarembo ya Marina mu muziki yafungutse mu buryo butangaje, binyuriye mu guhamagara kuri radiyo mu kiganiro kirimo umuhanzi n'umunyamakuru Augustin. Augustin yasabye abasore n'abakobwa bafite impano guhamagara bakaririmba. Marina yahamagaye kuri telefone, aririmba mu ijwi rye. Austin ahita abona ko afite impano idasanzwe. Yahise amushaka, amwinjiza muri studio, amufasha kwandika no gukora indirimbo ye ya mbere yitwa "Byarara Bibaye". Iyo ndirimbo ye ya mbere yayishyize hanze mu ntangiriro za 2017. Nyuma yo gufashwa na Augustin mu minsi ya mbere, Marina yaje kugaragara mu ndirimbo y'amateka yitwa "Too Much" yahuriyemo n'abahanzi benshi. Nyuma yaho yaje gusinya amasezerano muri label ya The Mane Music yari iyobowe na Bad Rama, ari nayo yamugize icyamamare ku rwego rwo hejuru binyuze mu ndirimbo nka "Madede", "Ni Wowe" ndetse n'izindi. Reka turangize ikiganiro cyacu aha ngaha. Jye mumvaga yari Cedric na Nshuti. Niba utarakanda subscribe, ubikore kugira ngo tujye tubana mu bihe byacu uko bukeye n'uko bwije. Tuzahura ubutaha. Ese waba wifuza gukoresha ibyapa bigiye bitandukanye, imitako ndetse n'ibindi bikozwe mu buryo bwa gihanga kandi bwa kinyarwanda? Uyu munsi igisubizo nta kindi uretse kureba String Art bakorera Gisozi mu Gakinjiro, ubundi bakora ibyapa ushaka mu buryo bugiye butandukanye. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0793032430, ubundi bakorera ibyapa, imitako n'ibiseke bigiye bitandukanye.